ariko ndi kumva ngo hari igitipe kigiye kuza kumusura. Icyo gitipe ni icyahe? Ninjye ugiye kugisura ahubwo cyo kigiye kuza kumusura. Kajarisa. Mu kanya ntabwo ndi butinde. Aha, ibitipe by'iki gihe ntushaka ujya ubyirinda wa mukobwa. Icyo ukora busakaye yonyine uze kubanguka dukora akazi ko mu rugo baba badusigiye. Pause, byina ngende pause. Akana gafite buri byina nk'isosi. Pause, byina pause. Akana gafite buri byina nk'isosi. La, ya tu na kanje. Hano unisanga hera uziko mfite shiro ugiye kuza kunsura. Numva niki byose kamanze ngiye kumwitegura ebana. Arasanga ibintu byose biri ku murongo. Na mwana aramwemeye kabisa. Hawa kanze mbanze ngiye kumwitegura namukaye. Bahabe ku cyangwe kuri colère ndamanuka nka komando. Bahabe iyo beat turayijoro tumeze nka barayirondo. Salama jama. Nariba. Bimeze bite? Jamani narenze nyine uyu munsi ni ku cyumweru ndakeka wa mukobwa ari buze kugusura nyine nagira ngo umeka nomero kwe wenda muhamagare mbere kugira nawe ntutana nko no kuvundira abantu ubu kuko umenye gute ko ari umukobwa uri buze kunsura. Ese waratengaza kukuvugira uyu munsi se ku cyumweru sari buze kugusura. Ariko uramvugira ibiki ngiye naniwe kwivugira. Nyine ndabizi ari buze kunsura narabikubwiye. Mwagiye mumenye ushaka ni namba. Ndashaka nambaza. Aba jama mwabihehese mwagiye munyurwa na kamwe mu umukobwa wanjye nushaka gutereta ko. Ase mwagiye mumenya ko mu masupaguri y'abakobwa bahageze waratenga kuvugira nk'umuntu ukuze. Ariko uyu mujama anshaka iki ko? Mukaye ndagukoma ahubwo buramukaya nuko utazi. Ese ushaka kumutereta wenyine? Tuvuge ko nanjye natagutereta shako wawe. Hari ibirenze. Nuwanjye shako. Nari bindamushaka nyine ndamuheraho kuko gurumani y'abakobwa baje kubasura ninjye ugomba kuguteretera nk'umuntu ukuze. Ahubwo mvimande mani nubundi kanumvera nateguye kawunga, nateguye imboga za dodo zimwe ziryoha ndakumutekera, nateguye ibintu byinshi, ibintu byo kunywa, ibintu by'ibisera, amazi, ndege ibintu byinshi bihenze. Ahubwo mvimbere ngiye kwitegura utaguma undendeza nabura umwanya wo kumwitegura ahubwo bugiye man. Ese ubu ngubu nge ntabwo nari ubabare wagenda man. Ubabare wagenda ahubwo naragukoma. Wapi ndaguma hano paka. Basi se nkwa akazi nekere. Akahe kazi nge nagushaka akazi ntabwo ndi umuboyi. Aho nyumve nese urajya ibyo utatetse. No ese naguzi ko umuntu wese man genda manze nitegura umwana man genda. Wajye menya ko ndakuvugira wa muntu. Man ntabwo ushaka gutaha koko. Ese waretse n'ubundi ibintu byose kari parapara. Wagiye Genda. Hano uramutage ngaramvumbira ko amegeye kwitegura bebe yanjye nubundi. Yarari kumubanje. Ataje uwo musheri bitewe n'ibintu yankoreye uriya baby cool. Nago ndava hano pe. Ndamutegereza paka kuri uyu muryango naga arahinjira. Ninjye uramutereta. Gusa nitonze wasasa. The way you the move. The way you the shake the thing, the way you the one for me, see no resist on you. Gotta be a Romeo, baby be my Juliet, be my Juliet. Ubu njye uri hano rwose nyir'urugo nyine nta nubwo aba hano ubu ni njyewe nyiraha. Iyi nzu ni yanjye buriya. Ahubwo se waruje kureba nde? Baby cool wa hehe? Ahangaho hagaze n'ahangaho ni iwanyu. Baby cool wa hano? Hano nta n'umuntu witwa baby cool hano usibye nyine nge nari no kuguhamagara mu kanya ahubwo waje witeguye. Ahubwo reka ibya baby cool tujye mu zungu kazanjye nawe nyine. Sibyo? Kandi turaba twiyicariye ku buryo nyine ibintu by'ubwenge tuganira ibintu by'ubwenge sibyo? Papa wanjye yamaye igare wanjye ndiryaho umunyenga niba nawe uzi asi ubusheri wanjye rihera igihe nateguye mubwiriye ngaze kawunga yahiye isuku yahiye ndetse n'igikoma nari natetse kigiye guhorera muri teremusi kandi cy'uwishyuye kuko sheri wanjye araza rya kanje kureba harahijya ndeko ndamubona. Cause I found you. Cause I found you. Cause I found you. Mbego mujyamo. Nibengibi bizaba. Nibengibi bizaba. Ibintu tubi.
ngo nakubwiye ngo utahe kumbe wagiye kwifunga sheri wanjye. Nese si wowe wari wamunyimye n'akanamba ke wari wakanyimye niyo mpamvu nagenda kumwifunga. Hajya ngo warutegereje ngo kugira ngo urye kuri ya kawunga nari nate. Ya kawunga na bwa bunyanya uba watogosheje na nubwo bukarangisha amavuta. Ureka gusebya umuhandage. Bikosha. Uyu bukarangisha amavuta. Nakubukarangisha amavuta.